Hello traders, uyu munsi tugiye kurebera hamwe isomo rya kabiri ariryo rivuga kuri inefficient ndetse na imbalance cyangwa se fair value gap. Ni ukuvuga ngo muri video yabanje y'isomo rya mbere twari twabonye uburyo ushobora gushaka supply cyangwa se demand mu isoko, ariko uyu munsi tugiye kurebera hamwe icyo bita inefficiency ndetse turarebera hamwe n'icyo bita fair value gap cyangwa se imbalance, ari byo bidufasha kubona supply cyangwa se demand biri strong. Muri video y'isomo rya mbere twabonye ko iyo tugiye gushaka demand cyangwa se supply tubanza kureba ibintu bitatu cyangwa se bibiri by'ingenzi, ari byo inefficiency hamwe na break off structure. So mu gihe rero twabonye break off structure tukabona na inefficiency, ikindi kintu cya gatatu duhita turebaho cyane ni icyo bita imbalance cyangwa se fair value gap. Twihuse cyane rero, reka turebere hamwe inefficiency. Muri video ya mbere twayivuzeho cyane, ariko hano tugiye kureba inefficiency icyaricyo. Ni ukuvuga ngo ni candlestick eshatu, ariko iya gatatu iba ifitemo umwanya. Murabibona uburyo kuri iki gishushanyo bigaragara, dufite candlestick eshatu, ariko hagati ya candlestick ya mbere n'iya gatatu harimo umwanya dufatiye kuri wick z'izo candlestick. Sinzi niba muri kubibona ndetse munabyumva neza, ariko inefficiency ni candlestick eshatu zirambuye, noneho zikagira hagati candlestick irimo hagati y'izo candlestick eshatu ifitemo umwanya. Kangerageze kubishushanya kugira ngo mubibone neza. Ni ukuvuga ngo uno mwanya urimo hano hagati, uyu nguyu. Ni wo utuma tumenya ko dufite inefficiency igaragara, kuko uyu mwanya ni wo twita imbalance cyangwa se fair value gap. Ngira ngo muri kubibona. Candlestick ya mbere idufasha guca umurongo, hanyuma candlestick ya gatatu nayo ikadufasha guca umurongo wo hasi, hanyuma candlestick yo hagati ikadufasha kureba ko harimo umwanya. Ni ukuvuga ngo iyo harimo umwanya, ibyo ni byo twita imbalance cyangwa se fair value gap. Mu gihe rero habayeho break off structure tukareba inefficiency arizo izi candlestick zirambuye, duhita tureba ko iyo inefficiency ifite imbalance. Iyo dusanze ifite imbalance, icyo gihe tayari tuba tubonye demand cyangwa se supply biri valid. Niba isoko riri kumanuka, ubwo demand yacu, sorry, ubwo supply yacu tuzahita tuyica kuri no candlestick yose. Iyi candlestick yose izahita iba demand. Sorry, izahita iba supply. Izahita iba order block cyangwa se supply. Hanyuma uyu mwanya uri hagati wo uzaba ari imbalance.
uyu mwanya wo hagati uzaba imbalance. Ngira ngo tumaze kubivugaho murabyumvise. Uyu mwanya uri hagati niwo twita imbalance cyangwa se fear variance. Ubwo mu gihe dufite inefficient tukareba ko iyo inefficient si ifite imbalance cyangwa se fear variance, tuzahita tureba mu gihe isoko wenda riri kumanuka, tuzahita tubona ko hejuru ya imbalance hariyo supply zone. Supply zone izahita iba iyi candlestick yose. Sinzi niba muri kubyumva, ariko ndakeka muri kubyumva. Niba isoko rimaze gukora break of structure wenda yabereye hano, ni urugero, niba iyi candlestick yamanutse yaturutse hejuru zifite ingufu zikaza zikamena ahangaha, wenda tuvuge ko hariho habereye break of structure, tukabona yuko dufite imbalance cyangwa se fear variance, tubonye uburyo bayishaka, ubwo tuzategereza ko isoko rizagaruka. Kuvanamo kino cyuho rigakora muri supply yacu rikongera rikamanuka. Sinzi niba ndi kubisobanura fresh, ariko ndatekereza yuko bisobanutse. Ni ukuvuga ngo imbalance idufasha kubona supply cyangwa se demand biri strong. Ni ukuvuga ngo nta imbalance nta trade, nta imbalance nta trade. Icyo kintu mugifate mu mutwe. Ni ukuvuga ngo wabonye inefficiency ariko idafite imbalance cyangwa se fear variance, icyo gihe iryo soko aho hantu uzaba uri gushakira supply cyangwa demand uzahagendere kure, kuko nta demand izaba irimo cyangwa supply. Ni ukuvuga ngo kugira ngo tugire supply cyangwa se demand bikomeye bimeze neza umuntu yakwizera nta gushidikanya, nuko supply cyangwa se demand iba ifite icyo bita imbalance cyangwa se fear variance. Cyangwa mwabyumvise. Mu gihe isoko rizaba rizamuka nanone nta gihindutse, tuzashaka break of structure. Reka tuvuge ko wenda yabereye hano, hanyuma turebe ko habayeho inefficiency turi kuyibona yabaye candlestick eshatu zimeze neza kandi zifite na imbalance twabonye ko iba iri hano. Iyi niyo bita imbalance. Imbalance cyangwa se fear variance. Ni ukuvuga ngo nitumara kuyibona iyi candlestick yo hasi ya imbalance cyangwa se fear variance izaba ari demand. Ubwo tuzategereza ko isoko rizagaruka gukuramo ino imbalance rigatapinga muri demand, hanyuma tukabona kongera kuzamukana nacyo.
ni ukuvuga ngo imbalance cyangwa se favor gap na demand cyangwa se supply. Ibyo ni ibintu bitandukanye kandi byose by'umumaro ukwiriye kumenya ugafata mu mutwe wawe. Ndifuza kubigisha kugira ngo uzagende mu ntangira ubuhamya kabisa. Nshaka kubigisha mukazavamo aba successful trader, byaba byiza mukaba n'abapro. Ngira ngo kuri iki gishushanyo birumvikanye, ngira ngo mwabashije kubyumva fresh, ariko turaza no kujya muri chat turebe uko biba byifashe kugira ngo murusheho gusobanukirwa. Tumaze kureba icyo bita inefficiency. So iyo noneho mu gihe isoko ryakoze break of structure ariko ridafite icyo bita inefficient, si riba ryakoze icyo bita efficient. Tugiye kurebera hamwe noneho efficient uko biba bimeze. Ni ukuvuga ngo efficient ho ni uku nguko biba bimeze. Isoko riba ryakoze break of structure ariko rifite candlestick zigiye zinyuranamo ama week. Week za candlestick zigiye zinyuranamo nta mwanya urimo. Icyo gihe iyo nta mwanya twabonyemo ari wo wa mwanya witwa imbalance cyangwa se favor gap, ubwo nta trade tuba tugomba kwitega muri iyo break off structure yabayeho. Tuba twabonye break off structure ariko muri inefficient, si yakoze iyo break off structure nta imbalance ifite. Icyo gihe rero ntago biba bikitwa ko yakoze inefficient, si ahubwo iba yakoze icyo bita efficient. Kuvuga ngo efficient bwo ni cya gihe izi candlestick eshatu zakoze break off structure week zazo ububona zifatanye nta mwanya zifitemo. Twabonye yuko kugira ngo tubibone fresh, twifashisha candlestick ya mbere, tukareba na candlestick ya gatatu, week zazo tukazicaho akarongo. Iyo dusanze harimo umwanya tuba dufite icyo bita imbalance cyangwa se favor gap. Icyo gihe tuba dufite na supply cyangwa se demand bikomeye nyine bimeze neza utakwirengagiza. Noneho iyo dusanze candlestick ya mbere n'iya gatatu wiki zazo zihuriramo hagati twifashishije aka karongo twaciye, icyo gihe tuba dufite icyo bita efficient. Efficient rero ntago itwemerera kuba twakwinjira muri market. Ngira ngo murabisobanukiwe neza cyane. Iyo ufite efficiency nta imbalance. Efficiency irangwa nuko nta imbalance ifite cyangwa se favor gap. Icyo gihe iyo market uyigendera kure. Hanga ndagerageza kubibereka byombi byose uko bimeze kugira ngo mubashe kubitandukanya. Inefficient ni igihe tuba dufite candlestick eshatu ariko hagati ya candlestick ya mbere n'iya gatatu harimo umwanya. Uwo mwanya rero tuwita imbalance cyangwa se favor gap. Icyo gihe rero niba isoko riri kumanuka cyangwa se kuzamuka, duhita dushaka supply hejuru ya imbalance cyangwa se ryaba riri kuzamuka tugashaka demande munsi ya imbalance cyangwa se favor gap. Noneho mu gihe isoko ryakoze break off structure ariko habayeho efficient, icyo gihe tukabona ko nta imbalance irimo, nta supply cyangwa se demand tuba dufite byo kwitegaho, icyo gihe tugendera kure iryo soko. Kugira ngo ibyo murabyumvise fresh,
reka tujye no muri chat turebe uko biba byifashe. Ahangaha ni muri chat, reka turebere hamwe inefficiency. Ngira ngo kuba twatangiranye iyi video ukibona ino chat, wahita ushakamo inefficiency, kandi twabonye ko inefficiency kugira ngo yitwe inefficiency ari uko ibifite imbalance. Ahangaha turarebera hamwe inefficiency uko iba imeze muri chat. Hano habayeho break of structure, inefficiency yatangiriye hano, kirango murabibona fresh. Hanyuma hasi naho habaye indi break of structure, inefficiency yatangiriye ahangaha. Ahangaha rero ni muri chat tugiye kurebera hamwe icyo bita inefficiency, kandi twabonye ko inefficiency kugira ngo ibe yuzuye neza yitwa inefficiency nuko iba ifite icyo bita imbalance. Ahangaha iyi chat no market irimo kumanuka, ariko tugiye kurebera hamwe uko yagiye ikora inefficiency isigana za supply hejuru abantu bagombaga kwinjiriramo. Ahabereye break of structure, ahangaha break of structure yarabaye ifite n'icyo bita inefficiency. Murabona izi candlestick uko ari eshatu zifite icyo bita imbalance. Babonye ko gushaka imbalance uca umurongo kuri iriya candlestick ya mbere ndetse no kuri candlestick ya gatatu ariyo iyi ngiyi, iyi niyo bita imbalance. Icyo gihe iyo ubonye harimo umwanya uba ufite imbalance. Balance tumaze kuyibona rero hejuru tuba dufite icyo bita supply mu gihe isoko riri kumanuka. Iyi ari supply ya mbere, hano twari dufite imbalance tukagira na supply bimeze neza cyane. Twari gutegereza ko isoko rigarukamo hano rikabona kongera gukora indi break of structure, ariko siko byagenze, ryakomeje kwimanukira. Reka turebe icyo ryakoze. Urabona yuko ryahise ryongera rikora break of structure, isoko ryananiwe kuzamuka ngo rijye gutapinga muri supply yacu, rihita ryongera riraza rikora break of structure ahangaha. Imaze gukora break of structure ryayikoze ku muvuduko uri hejuru ariwo bita inefficiency. Inefficiency twabonye ko iyo uyibonye ureba ko ifite imbalance. Imbalance yari ifite uhereye kuri ino candlestick, sorry, kuza kuri iyi ngiyi ya gatatu twari dufite imbalance cyangwa se fair value gap. Hanyuma supply yari iyi ngiyi, supply igomba kuba iri hejuru ya imbalance. Iyi niyo yari supply. Murabona ko isoko ryarazamutse rikuramo imbalance cyangwa se fair value gap,
rikora muri supply yacu ribona kongera kumanuka. Ahandi hantu hongeye kubera break of structure nahangaha. Aha niho hongeye kubera indi break of structure. Hanyuma duhita tureba aho hantu hateye iyo break of structure, ese ni inefficient se cyangwa se ni efficient. Inefficient se tubona yuko ibifite imbalance. Hanyuma isoko ryatangiriye rimanuka cyane nk'aha ngaha kuri no candlestick. Kandi turabona yuko hari hafite na imbalance. Iyi ni imbalance. Kugira ngo murabibona neza. Ku bantu twatangiranye video nizere yuko turi kumwe muri kubyumva. Iyi ni imbalance. Noneho aka ko hejuru ino candlestick yo hejuru niyo yagombaga kuba supply. Urabona yuko isoko ryaraje riyigeramo, riramanuka. Yamanutse pipu nkeya rirongera rirazamuka, rikoze liquidity sweep ariko rirongera riramanuka. Ibi ngibi ni ibintu bisanzwe muri market, ariko habaho icyo bita break even. Isoko rikoze ibintu nk'ibi ngibi ntabwo twe tuva mu isoko tudahombye, bitewe n'uko tuba twakoze icyo bita break even. Nabyo tuzabyigaho, muzabimenya. Rikimara gukora sweep ryahise rimanuka, rirongera rikora indi break off structure. Ryarongeye rikora indi break off structure, ariko reka tuve kuri ino chat mbahe task, mubanze murebe niba namwe ubwanyu mwabasha gushaka inefficient si mu isoko imeze neza ndetse na supply cyangwa se demand. Ahangaha ngiye kubaha task, ni ukuvuga ngo iri ni isoko riri kuzamuka, kugira ngo umuntu twatangiranye ino video yabasha kubonamo inefficient si. Ugiye kumakinga inefficiency twabonye ko iba ifite imbalance cyangwa se fair value gap, kandi habayeho na break of structure. Ugiye kuyimakinga, ndaguha iminota ibiri, hanyuma nyuma y'iminota ibiri ndagaruka nkwereka niba ibyo wakoze byari byo cyangwa se wabyishe. Usanga wabyishe, urongera uze kongera ufate umwanya wongere utangire video neza uko twabisobanuye akantu ku kandi, ubanze ubimenye neza. Hanyuma kubimenya ni ingenzi cyane, kuko nta imbalance cyangwa se fair value gap, nta na trade uba ugomba gufata. Ugomba kuba ufite inefficient, kandi iyo inefficient kugira ngo ibe ubuzi neza yuko ariyo ya nyayo, igomba kuba ifite imbalance cyangwa se fair value gap. So twagiye rero, tangira urebe ushyiremo inefficient na imbalance, hanyuma ubimakinge, ndaza mwereka niba ibyo wakoze byari byo. Thank you.
gutaha igihe cyarangiye, ni ukuvuga ngo ahangaha niho wari kubona inefficiency. Hagiye habaho break of structure kandi market ikabikora, aho ibikoreye hakaba hari inefficiency ndetse na imbalance. Hanyuma ahangaha hose ubona hari candlestick ntoya, ahangaha aka gace kose nta inefficiency yigeze ibamo, ndetse na break of structure, habereye break of structure nta inefficiency hari hafite. Ni ukuvuga ati hariya ni muri consolidation, hariya turahirinda cyane. So video rero nahangaha nyisoreje, nizere yuko amasomo y'uyu munsi hari ikintu ari buze kubafasha, cyane cyane ku muntu twatangiranye isomo rya mbere. Ahangaha inefficiency ubashije kumenya icyo ari cyo. Twabonye yuko inefficiency kugira ngo yitwe inefficiency igomba kuba ifite imbalance cyangwa se fair value gap. Iyo umaze kubona habayeho break of structure, ukabona habayeho na inefficiency, demand cyangwa supply byawe biba biri strong, icyo gihe urabimarkinga ugategereza yuko isoko rizahagaruka, ukabona wajya kubayinga cyangwa se guseringa bitewe n'aho icyerekezo cy'isoko kiri kugana. Byari ibyo ngibyo, murakoze. Komeze mu mastering no masomo, ndabizi neza yuko azabageza ku rwego rushimishije. Ikibazo cyangwa se inyunganizi waba ufite, wabyandika muri comment, ugakora subscribe kugira ngo tuzakomezanye kurebera hamwe ibyiri.